abashehe b'inkozi zibi batwabita abashehe batwabita ababwiriza butumwa kubabonamo hariya umuntu tugomba gukuraho icyitegererezo ngo uramenye ntuzongere kwicarana n'inkozi zibi. Kirazira rero kwicara muri ariya maduwe yo gusoza ibiri gusomerwa abashehe b'inkozi zibi. N'aba bashehe nimujye mubabonamo mujye munabafotora mu posting bateza abantu yena uko niko kubirwanya, uko niko guhangana n'ukuri. Mubabona mujye mubapostinga afite mikoro naho yicaye umuzuminge neza, hanyuma umuposting abamwota barahari. Biri kumvikana? So rero iki kintu kigomba gucika, byange bikunde kigomba gucika. Ngo ni byahaji runaka ni bya shekhe runaka, ibyo ntabwo tubyita abavandimwe mu Islam. Ukuri aho kuva kukagera kugomba kuvuganirwa kandi kugomba kwerekwa abayisilamu. Ibi bantu babigize rero umuco kujya gusoza ibiriyo n'amaduwa adasobanutse. Kwako ndabihamya neza, wallahi uqsim billahi alazim, ndahamya mu izina rya Allah subhanahu wa ta'ala. Amaduwa asoza ibiriyo abantu bazanye mu Islam, bavandimwe mu Islam, biriya bintu by'amaduwa aho abantu bamara iminsi 3, uyu munsi nyakwigendera yapfiriyeho n'uyu munsi ukitwa umunsi wa mbere w'ikiriyo, ejo ukitwa umunsi wa kabiri w'ikiriyo, ejo bundi ukitwa umunsi wa gatatu w'ikiriyo, bahita banawusoza. Abawusoza ba'da al-asr, abawusoza ba'da al-maghrib, abawusoza ba'da al-isha, hanyuma bakazanamo n'ibintu byo gukodesha amatenti ahenze, bakazana za sonorisation, bagatekera abantu, bagakodesha intebe n'ibindi bye bitandukanye. Biriya bintu ababikora bose nta numwe waguha dalil mu Islam yuko twemerewe kubikora. Atahaddakum, mbabwije ukuri, uzayinzanira tuzabikora. Niba urimo uretse niri sahih bazatuzanira iri dhaif, niri sahih wenda iri sahih byabagora 100%, bazatuzanire iri dhaif turebe yuko haraho mtume yagiye gusoza ikiriyo ku gihe cy'abaswaba barapfaga, siko bimeze, na nyuma ye abaswaba bakomeje kubaho bamwe na bamwe bagapfa. Ninde wabikoze? Batuzanira iyo dalili ya biri sahih cyangwa iri dhaif. Icyo ni kimwe. Icyakabiri, Rasul sallallahu alaihi wasallam atubwira yuko guhani umuntu wapfuye bitagomba kurenza iminsi ngahe 3. Iki tucyumve neza. Rasul arashaka kugaragariza ngo wowe wagize ibyago ntuzamare iminsi 3 uri mu rugo ngo irenge ngo nurangiza ukomeze kwicara mu rugo, ahubwo nyuma y'iyo minsi 3 wa mugabo we haguruka ugende ujye gukora. Icyo ni kimwe. Bari kubwira noneho n'abajya guhani, nimujya guhani ntimuzabikore iminsi irenze ingahe 3. Niba bakubwiye ngo nujyeyo ku munsi wa mbere birahagije, si ngombwa kujya ku wa kabiri, si ngombwa kujya ku wa kangahe, ku wa gatatu. Utagiye ku wa mbere agiye ku munsi wa kangahe, utagiye ku munsi wa mbere n'uwa kabiri agiye ku munsi wa gatatu. Ubwo munsi wa gatatu abari bicaye aho ngaho bategereje yuko baza kubahani, muhaguruke buri wese asubire muri gahunda ze. Iki nicyo Rasul yatubwiraga. Hanyuma ntabwo yatubwiye ngo noneho ngo uwo munsi nibirangira muzicare murye munywe. Nabonye hari abandi bantu babirushijeho kubigira bibi kurushaho, bagiye kwigana n'abatari abayisilamu, bajya no kubivugiramo ubuhamya bwa nyakwigendera. Twagira ngo tubabwire nyakwigendera rwose yari umuntu mwiza, yakundaga kwitanga mu musigiti, yari umuntu rwose wafashaga n'uriya mwana mubona hariya yize amashuri kubera nyakwigendera, sinzi bagatanga ubuhamya bwinshi. Ibi rero sinzi aho turimo turagana abavandimwe mu Islam, sinzi aho turimo turagana. Iki kintu nta gushidikanya ni kimwe mu bintu abantu bamaze kuyoberamo. Iyo tuvuze kuyoba ntabwo ari ngombwa ngo wicare uvuga ngo ndasari ntanga sadaka, ariko hari ikintu kidahari mu Islam ukora amanywa nijoro. Abasaba b'intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam baravuze bati ngo bajyaga babona kujya kwicara mu kiriyo no kurirayo ngo babifataga nk'ubukunguzi. Babifataga nk'iki? Nk'ubukunguzi. Amasaha arageze, Abayisilamu baricaye ngo muri ibyo biriyo bategereje yuko ngo bateka, bategereje yuko banywa, hari n'itente rwose baricaye bari mu biganiro, iporojo,
abantu bakaryama batinze kubera bari bicaye hari barimo barangiza amategeko y'Ubuislamu. Icyitonderwa rero, hari n'abitwa ababwiriza butumwa tubibonamo, twabita abashehe, twabita ababwiriza butumwa. Kubabonamo hariya ntabwo ari dalili yuko birabyemewe. Kubona umushehe afite mikoro ngo harakurikiraho uyu n'uyu azavuge, harakurikiraho ibi ngibi, dusome suratul Fatiha, dusome suratul Ikhlas, dusome ubona ari n'umuntu w'ubwiriza butumwa n'umushehe, ari wakagombye kubigukuramo ibyo bintu, niwe ufite mikoro arimo aravuga. Ibyo ntabwo ari dalili yuko ibyo bintu byemewe. Amateka magufi, umwe mu bamenyi yaratambutse ahura n'umugore amusaba yuko bakora igikorwa cy'ubusambanyi. Umugore aramureba ati sheikh kweli? Hanyuma arambwira ati okay, nta kibazo, gusa ndagira ngo nkubaze ikintu kimwe gihora kinzenguruka mu mutwe, nukinsobanurira uzaze ukora ibyo ushaka. Aramubwira ati umunyu nk'umunyu ushobora gukoreshwa mu kugira ngo utunganye isamake igiye guhura n'ikibazo, sawa? Umunyu ushobora kuwukoresha ukawushyiramo isamake igiye guhura n'ikibazo, iyi samake ikaba yakora iki? Yakongera ikagira ubuzima bwo kuba yaribwa nta kibazo ifite. Ikibazo, umunyu uramutse wo wangiritse ni iki cyawutunganya? Sheikh aribaza, arabwatereka njye kubaza, njye gusobanuza. Aragenda mu banyeshuri be, abanyeshuri yigishaga ababaza icyo kibazo bose mu gicuku. Amasaha yo gutaha ageze, umwe mu banyeshuri umuhanga aramwegera aramubwira ati rero sheikh, nanze kugusubiza iki kibazo imbere y'abanyeshuri kuko wari guseba. Umunyu ugereranywa nk'umumenyi wizi dini, isamake ikagereranywa nk'umuntu ufite ikibazo utazi dini. Bimana uyu munyu ushobora gutunganya uyu muntu ufite ikibazo kugira ngo agaruke ku murongo muzima, ariko se uyu munyu wo nuramuka wangiritse ninde uzawutunganya? Bimana uyu musheke naramuka yangiritse niki kizamutunganya? Arambye ati rero uyu mugani usomerwa abashehe b'inkozi z'ibibi cyangwa se abamenyi b'inkozi z'ibibi. Ati rero nanze gusobanura iki kintu imbere y'abandi banyeshuri kuko guseba. So ukibaza, umuntu tugomba gukuraho icyitegererezo cy'uko rero wadukura muri ayo mabi niwe uhagaze muri ibyo bintu byo gusoza ibiriyo nayo maduwe gusoza ibiri. Abasilamu bati ngo siko nabibonyemo shehe, kuba bibonyemo shehe la yaani dhalik anna hadha al-amru jaiz, ntabwo bisobanuye ko icyo kintu cyemewe. Ikindi cyakabiri, Allah muri Qur'an aratubwira ati wa idha ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid 'anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayri. Nuramuka ubonye abantu bicaye bari mu kwangiza amategeko y'Islam, jya ubatera umugongo wigendere, hatta yakhudu fi hadithin ghayri, kugeza ubwo bazahindura ibiganiro bakajya mu bindi biganiro byemewe. Allah ati fa imma yunsiyannaka ash-shaytan, shaytan ashobora kuba yagushuka akaba yakwibagiza, fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma'a al-qawmi adh-dhalimin, nguramenye ntuzongere kwicarana n'inkozi ziri ukimara kwibuka ibyo bakwibukije. Kirazira rero kwicara muri ari amaduwe yo gusoza ibiri. Dushingiye kuri iyi aya, n'aba bashehe nimujye mubabonamo mujye munabafotora mu posting mbateza abantu, yena uko niko kubirwanya, uko niko guhangana n'ukuri. Mubabona mujye mubapostinga afite mikoro naho yicaye umuzuminga neza, hanyuma mu posting abamwota barahari. Biri kumvikana? So rero iki kintu kigomba gucika, byange bikunde kigomba gucika. Ngo ni byahaji runaka, ni bya sheikh runaka, ibyo ntabwo tubyita abavani mu Islam. Ukuri aho kuva kukagera kugomba kuvuganirwa kandi kugomba kwerekwa abayisilamu. Ibi bantu babigize rero umuco kujya gusoza ibiriyo n'amaduwa adasobanutse, fahadihi min albid'a almuhdatha, ni bimwe mu bihimbano n'ibyaduka abantu baduye. Ndetse kabiri kumvikana abavani mu Islam. Rero kuba wabona yo sheikh runaka ngo turamwubaha ngo bashyire hanze, kwako ndabihamya neza, wallahi uqsim billahi alazim, ndahamya mu zina rya Allah subhanahu wa ta'ala n'abamarayika bicaye hanga bazambera abashahidi yuko abo bashehe nabo bantu bakora ibyo ngibyo. Unamusabye hadithi dhaif y'ibyo bintu ko byemewe ntayo yaguha, nta niyo yabona. Allahumma ballaghtu, mana nyagasani ubutumwa mugeje ku bayisilamu, fashhad uzambera umuhamya. سبحانك اللهم بحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.